Ndavuga Imana rubasha rurema bintu, ndavuga inyembaraga n'inyamaboko, ndavuga hepfo isumba byose, niho ndavuga umurengezi wacu n'ikirenga yarengeye abarenganwaga n'umwanzi, umwanzuro agakiza karaza abagashaka bagataha batikinze icyuho n'amaraso Yesu yatugize umwe uragenda. Ndavuga isezeranya amasezerano isaha yagera agasohora izajya yabika itabika amaherezo bugakemura utuntu tukitamurura igitangaza kikaboneka. Bamwe bambari batatse ko ya mbere bamba kwikorera atazikorera amaboko izahora imuyambi ya mbere hana baramuhahanye hari hose ahorana agahinda yarenze munsi iminsi irisuka irisunika baramusebya baramuseka isoni zisumbye amaso arihinda arihindanya ahiga umuhigo bucyasema adasamira yibarutse Samweli. Hari igihugu cyiza cyane, hari igihugu amatavu n'imitozo, hari igihugu cy'amata n'ubu cy'abakire n'abakiranutsi bazagitura. Hari igihugu cyiza cyane, hari igihugu amatavu n'imitozo, hari igihugu cy'amata n'ubu cy'abakire n'abakiranutsi bazagitura. Data wa twese azamutuma dutware, Yesu wako yajyana umugeni nyawe. Data wa twese azamutuma dutware, Yesu wako yajyana umugeni nyawe. Tuzicazwa heza cyane dushira impumu, maze twibukiranye ku by'uru rugendo, tuzaryoherwa n'ibyiza byo mu gihugu, tuzabona abacu twaburiye mu isi, ndetse na za ntwari zashoje urugendo. Tuzicazwa heza cyane dushira impumu, maze twibukiranye ku by'uru rugendo, tuzaryoherwa n'ibyiza byo mu gihugu, tuzabona abacu twaburiye mu isi, ndetse na za ntwari zashoje urugendo. Data wa twese azamutuma dutware, Yesu wako yajyana umugeni nyawe. Data wa twese azamutuma dutware, Yesu wako yajyana umugeni nyawe. Hazaba igitaramo cyiza gitangaje, gitaratambagirane n'abo yakoye imbere ya Data wa twese. Yego ye ati dore nguyu wa mugeni nakunze, dore ubona ko amaraso y'igiciro acitse imiruho y'isi. Hazaba igitaramo cyiza gitangaje, gitaratambagirane n'abo yakoye imbere ya Data wa twese. Yego ye ati dore nguyu wa mugeni nakunze, dore ubona ko amaraso y'igiciro acitse imiruho y'isi. Data wa twese azamutuma dutware, Yesu wako yajyana umugeni nyawe. Data wa twese azamutuma dutware, Yesu wako yajyana umugeni nyawe.